Shalom, shalom, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Imana ikomeze kubona natwe aho duherereye hose. Yaravuze ngo Emmanuel, Imana iri kumwe natwe. Nta gushidikanya, nta bwoba, nta gucika intege. Yarabivuze kandi ni umwizigirwa, ari inyuma y'ijambo rye kugira ngo arishyitse. Amen. Rero turakomeza uyu munsi. Rero ni icya gatandatu turimo turavugaho hejuru yo kuba mu nshingano zacu nk'abana b'Imana, ishobora kudufasha kuzihagararamo no kuzikoreramo, ndetse no kuba umugisha muri iki gihe. Icya gatandatu turagisoma mu gitabo cy'Abefeso 5, umurongo wawo 8. Aravuga ngo: "Kuko kera mwari umwijima, none mukaba muri umucyo mu Mwami wacu, nuko mugende nk'abana b'umucyo." Amen. Umurongo wawo wa 13 akavuga ngo: "Ariko byose iyo bitangajwe n'umucyo, nabyo ubwabyo bihinduka umucyo, kuko ikimurikiwe n'umucyo cyose gihinduka umucyo." Amen. Abana b'Imana turashaka kuba umucyo, ariko ntabwo dushaka gutanga ikiguzi kugira ngo tube umucyo. Hari ikiguzi cyo guhinduka umucyo. Icya gatandatu rero, tugomba kwemera gutanga ikiguzi, tugomba kwemera gutanga ikiguzi cyadusaba cyose kugira ngo tube umucyo w'isi. Abantu benshi ntabwo bashaka gutanga ikiguzi, bashaka Imana, ariko iki kiguzi cyo kugendana n'Imana ntabwo dushaka kugitanga. Rero ikiguzi ni ikintu gikomeye kandi kitoroheye benshi muri bino bihe, ariko impinduka yose, yaba iyo mu mwuka, yaba iyifatika, kuva mu bukene ujya mu bukire, yaba iyo kuva mu rwego urimo ujya mu rundi, hari ikiguzi. Hari ibintu bisaba ko urekura, hari ibintu bisaba ko usiga kugira ngo ushobore kuba muri ubwo buzima cyangwa se muri ibyo bihe bindi ushaka kwisangamo. Ariko nta bantu biteguye gutanga ikiguzi. Kirisito, icyubahiro yari arimo n'ubwiza yari arimo mu ijuru, byamusabye gutanga ikiguzi kugira ngo aze kuducungura. Yari umucyo w'isi. Biravuga ngo muri we hari mu mucyo ngo kandi uwo mucyo uri agakiza k'abantu. Kugira ngo tuzanire uwo mucyo, byamusabye ikiguzi, gusiga icyubahiro n'ubwiza yari arimo, kugira ngo ashobore gushikira abakene, abanyabyaha, abare natwe, yambara umubiri, ageragezwa nk'uko tugeragezwa. Ibyo cyari ikiguzi cyiwe. Ndetse yageze aho aducungurira hasigaye amasaha make cyane. Biravuga ngo atangira kubwira Data ngo: "Iki gikombe nikindengane." Cyari ikintu gikomeye cyane, cyari ikigeragezo gikomeye, ariko yemera gutanga ikuzo. Aravuga ngo: "Data, nibibe nk'uko ushaka, ntibibe nk'uko jyewe nshaka, ariko bibe nk'uko ushaka." Hano twasomye igitabo cy'Abefeso 5, umurongo wa 10, uravuga ngo: "Mushake uko mwamenya iby'Umwami ashima." Igihe cyose iyo twiteguye gutanga ikiguzi, nuko haba hari ibyo Imana ishima ko tubamo. Ibyo rero iyo turimo turabishakisha, tugomba kubitangira ikiguzi. Ntawe ushobora kuba mu by'Umwami Imana ashima nta kiguzi yatanze, nta kintu yaretse, nta kintu yavuyemo, nta kintu yarekuye. Ntibikunda. Abantu bashaka kugumana ubuzima babayemo, ariko banashaka no kwakira ubuzima Imana ishaka ko ibaha. Ntibikunda. Ugomba kurekura kugira ngo wakire ibindi, ariko ushobora kwakira ibindi mu gihe ugifashe ibindi. Imana idufashe muri bino bihe. Nimba dushaka kuba umugisha mu gihe cyacu, dushaka kuba umucyo mu gihe cyacu, biradusaba kurekura kugira ngo twakire, dushobore kuba umucyo muri iki gihe cyacu. Rero emera gutanga ikiguzi, emera kugira icyo uhombye, emera kugira icyo urekuye, ubuzima ubayemo, caractère runaka, ingeso runaka. Ngo iyo byamurikiwe n'umucyo, byose bihinduka umucyo. Ngo kandi ngo imirimo yose y'umwijima, iyo yose ngo iteye isoni, nta n'ushobora kuyivuga, ariko iyi mirimo y'umucyo ni iy'icyubahiro, ni iy'ubwiza. Rero Imana idufashe muri bino bihe, ubuzima bwacu tubusuzume, turebe ahantu dushobora kuba twarifatiye, twaranze kurekura, tuharekure, tuharekure dushobore kuba umucyo. Tuharekure ibinyoma tubayemo, ububeshi, ubusambanyi, ubujura, ubwicanyi. Hari ibintu byinshi cyane tubaye mu bitekerezo bipfuye, imigambi ipfuye idahesha Imana icyubahiro. Nk'abana b'Imana tugomba kurekura ibyo bintu kugira ngo dushobore kuba umucyo ya ahantu turi. Imana duhana umugisha muri bino bihe, ubwo turimo turifuza, turimo turanyotegwa gusohoza inshingano zacu nk'abana b'Imana, kuba umucyo w'isi. Muri bino bihe hakeneye abantu bagiye kwemera gutanga ikiguzi. Ese ubarimo? Ese urabyifuza? Igihe cyose utangiye kumva uwo mutima ukujemo, uba winjiye mu rugendo rwo kuva aho uri ugana aho Imana ishaka ndetse yaguteguriye kuba. No kugaragaza ibyo yagushyizemo. Imana ibahe umugisha, Imana ibahezagire, dukomeze tugubwe neza mu Mwami. Shalom.